Halo, mumeze mute? Abantu mwese mukunda Jose Official TV, ndabashimiye. Mbashimiye cyane cyane abantu bakomeje gukora subscribe kuri iyi channel, abantu bakomeje gukora like, abantu bakomeje kumpa comment. Nimwe mu ntera courage z'ibindi gukora. Hanyuma abantu mwese mutarakora subscribe, niwo mwanya wanyu. Channel yanjye ni channel yibanda ku bintu bijyanye no guteka, ibintu bijyanye n'ubuzima busanzwe. Amavideo menshi yiganje ku kintu cyitwa guteka. Rero nimba ari ubwa mbere ubonye iyi channel, ubanze ukore subscribe twikomereze, kandi wibuke kureba munsi y'iyi video, hari andi mavideo menshi tuba twaragiye dukora, hanyuma uyarebe nayo. Ushobora kureba munsi ahanditse Jose Official TV, ukareba ahanditse videos cyangwa se ahanditse playlist, ukareba amavideo yose nagiye nkora, wayakunda ukakora like. Twakomeje rero, nimba ari ubwa mbere ubonye iyi channel, ubanze ukore subscribe kugira ngo nanjye nkomeze kugira courage zo gukora bino bintu. Yego, murakoze cyane. Rero twatangiye, tugiye guteka isosi y'isambaza n'intoryi na karoti n'ibitunguru, isosi isanzwe. Rero dufite intoryi 10, dufite karoti ebyiri, dufite puwavuro, dufite ibitunguru bibiri, dufite n'inyanya zari ebyiri, ni uko twazifashe tukazikata. Dufite na salisa isanzwe yo mu gakombe, ushobora gukoresha iyo ushaka. Dufite Maggi Star, ariko ushobora gukoresha ikirungo cyose ushatse. Hano rero dufite na Royco, Royco ifatisha isosi. Yego, dufite n'indagara zacu. Turabanza tubironge bya birungo, niturangiza tubikate nk'uko mubibona. Turabikata uduce uko ubyifuza, uko ukata sinkuzi. Hanyuma dutangire dufate isafuriya cyangwa ipanu, icyo utekaho sinzi ngo ni iki, ubundi dushyiremo amavuta. Turayishyira ku muriro, dushyiremo amavuta. Njye shyizemo ikiyiko kimwe, ndimajinye nkunda gutekesha ikiyiko kimwe cy'amavuta cyangwa bibiri bitewe n'uko ibiryo bingana. Noneho turashyiramo intoryi, nizo turi bubanzemo. Murabizi ko intoryi zikunda gutinda gushya cyangwa se zikaba zashirira. Njye nzishyiramo mbere y'uko nshyiramo ibindi byose. Urashyiramo ubundi ugapfundikira, ukagabanya umuriro. Murabona ko zari zitangiye gushirira. Rero amavuta ni make, ariko amavuta menshi si yo ateka. Icya mbere ni uko uba ushaka guteka neza. Ibiryo bitetse neza rero ni ibiryo birimo amavuta make, amavuta makeya, umunyu mukeya, ibirungo bike, ukirinda gushyiramo byinshi. Rero intoryi zacu zirahiye, twagumye kuzigaragura nk'uko mwabibonye. Reka dushyiremo karoti. Twahise dushyiramo karoti tukimara gushyiramo intoryi. Noneho turagaragura, dushyiramo umuriro mwinshi kugira ngo bishyuhe, turagaragura. Tumaze kugaragura twongereyemo, twapfundikiyeho gatoya. Yego, twapfundikiye. Yego, niba ukunze ibintu byanjye, ukunze iyi videwo, ukore like, umbwire muri comment ikintu nzabatekera ubutaha kugira ngo nkomeze batekere ibyo mukunda. Murabibona rero dushyizemo ibitunguru na puwavuro, puwavuro y'icyatsi, kugira ngo bise neza. Murabona iyo bisa gutya, njye mba mbona ari nabwo bisa neza. Iyo bihiye bihita biba bibi, iyo bikiri bibisi ubona bifite akabara keza. Murabona ko bisa neza. Hano ushobora gushyiramo na tungurusumu uyikunda, ushobora gushyiramo amapuwavuro y'amabara ushaka yose. Rero turapfundikira, turindire inyanya zishye n'inyanya. Noneho twashyizemo inyanya, noneho turangije turapfundikira. Inyanya rero zenda gushya, reka dushyiremo na Maggi. Yego, nari narangayeho gato. Yego, murabibona ukuntu turi kubigenza, ni uku nguku, nta kindi kibyihishe inyuma, nta kindi gikomeye. Dushyizemo salisa akayiko kamwe. Murabizi ko sauce tomate iyo ari yo yose ushobora gushyiramo, Kenzo, za zindi zose muzi. Yego. Noneho uragaragura, warangiza ukarindira salisa ikamera nk'ikora. Urabona ibiryo byahinduye ibara kubera salisa n'inyanya. Noneho tugiye gushyiramo Royco, cya kirungo cyacu cya Royco naberetse. Iki kirungo uragifata ukagishyira mu kasahani gatoya, ubundi ugashyiramo utuzi duke, nibwo kiryoha, nibwo gikora. Gifatisha isosi. Ubundi njye nabonye gifatisha isosi, cyongeramo agahumuro, kikanayifatisha. Murabibona, tugisutse muri ya sosi, muri bya biryo twatetse byose byahiye, usibye ko intoryi zishobora kuba zitarashya cyane. Hanyuma turongeramo andi mazi kugira ngo ibirungo dushyizemo hamwe n'ibiryo n'imboga zitarashya izo arizo zose zishye. Mwibuke gukora subscribe, mwibuke gukora like, mwibuke gukora share, mwibuke gukora comment kuri izi videwo zanjye. Yego, dushyizemo akunyu gakeya. Akunyu ntabwo kagomba kubura mu biryo, nubwo harimo Maggi, ariko twashyizemo akunyu gake kugira ngo, kuko Maggi ntabwo yakoze, ntabwo umunyu wayo wakoze. Noneho turangije ibyo byose, twarindiriye birabira. Bimaze kubira, dushyiramo indagara. Indagara uzishyiramo kuko zirakawushije. Ushobora gukoresha indagara izo arizo zose, zino ni isambaza, ushobora gukoresha indundi ukazikawusha. Ubundi videwo y'ubutaha nzabereka uko bakawusha indagara. Noneho murabibona, njyewe naziguze, nkunda kuzigura zikawushije, sibyo? Akenshi twese niko tuzigura zimeze. Murabibona, isosi irahiye rero, murabona ko imeze neza, irahumura neza cyane kandi irafashe. Iyi sosi ushobora kuyirisha ubugari, ushobora kuyirisha akawunga, ushobora kuyirisha umuceri, ushobora kuyirisha ikintu icyo ari cyo cyose, ushobora kuyirisha ibijumba, ushobora kuyirisha umugati, ikintu icyo ari cyo cyose, ariko cyane cyane ubugari. Yego, murakoze cyane. Murabona ko atari ibintu bigoye guteka, ntabwo ari ibintu bigoye, ni ibintu byoroshye, kandi nakoresheje ibintu byose dushobora kwibonera hafi ku mabutike, muri karitsiye, utiriwe wigora. Iyi sosi rero uzayiteke umbwire uko bimeze. Hanyuma ntiwibagirwe kugenda udakoze like kuri videwo, kandi nizere ko nta muntu ugeze kuri finale atampaye subscribe. Murakoze rero, mugire ibihe byiza. Naho ubutaha, mwibuke kureba amavidewo yose nagiye nkora aho munsi, kandi mwibuke kunshyigikira. Kunshyigikira kwawe ni ukumpa like. Murakoze, naho ubutaha. Mwakoze kureba videwo yose.